umuntu nazigere nyine yiheba kuko nubwo amara imyaka ingahe 12 20 mirongo nabufasha urabona ariko nyine ikigeragezo gihana imbibi n'igisubizo cyane no kudacika intege kayo guhorana umurava muri wowe Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Namubwira ko yaranereranya aterana na mama kandi aho ari amenye ko nakuze kandi igihe kimwe nanjye nzaba umugabo nkagira icyo nimarira kandi nanjye nge nzagira ibyo nkora bitameze nk'ibyiwe nzakora ibihwanye n'ubushobozi ifite apana gutererana abantu ubuse ko yane ko yateye mama inda bakamusigaho ngaho babona narantunzwe n'iki cyane narakojejwe n'iki byose byavuye mu magara ya mama ndi ataratangira kurwara yakoraga akazi ku buraya nyina turi andera ndakarira n'abashiki banjye kuko nyine turatuza ntitwagiye icyo tubikoraho ndavuga ati nzemera nsakisha uburyo bwose bushoboka ndebe niba ari n'uwanguriza 200 Aha yari imyaka 11 ishize Regisi abaho mu buzima bugoye cyane bw'amarira agahinda akababaro inzara ndetse n'ibindi bibazo bitandukanye bihurirana no kuba akabura nikaboneke we yari afite uburwayi bumukomereye cyane byari bibabaje dore ko byari kenshi agaragara mu mihanda ndetse no kudusozi dutandukanye yiyambura ubusa hakabura umwambika aho byagendaga bigaruka bivuga n'abaturage ko haba hari uburangara abayobozi bagenda babigiramo. Ngo rero natwe tubibonye tubura uko twabigenza hano nanjye na mukuru w'umudugudu nigeze mabona nawe nabonye waje kumureba. Namufite sahubwo. Umukuru w'umudugudu turamufite ariko bisa nkaho tutamufite nawe. Muri ibyo byose ahubwo mwakagombye kubaza Regisi niba hari umuyobozi n'umwe wahageze. Yarabibabwiye tubiye ko yabibabwiye. Niba yarabibabwiye ahubwo ubwo batabikemuye. Niba batarabikemuye ni ya myumvire mikeya y'ubuyobozi. Ibyo abantu batandukanye umunsi twahageraga abenshi ababibonye nijoro baraye badasinziriye ababibonye kumanwa biranwa gahinda n'akababaro maze bose intego imwe guhindura ubuzima Regisi na mama we kugira ngo nabejo cyangwa ejo bundi bazabe bafite ubuhamya bwiza uyu munsi nyuma y'amezi agiye kugira kuri 3 ibi byose bibaye ushobora kwibaza umusaruro wavuyemo n'ubuhe ese byagenze gute uyu munsi twiyemeje kubavira muzini muzingo kugira ngo muze kumenya byose uko biteye gusa na mashimwe akomeye cyane ni byishimo ku muryango wa Regisi na mama we ni byishimo ku muryango nyarwanda namwe mwese mwagiye mubikora ho kugira ngo bigende neza ndi ya repaso kwizera mujye kubara muri kino kiganiro tubaye ikaze ku Impanuro TV iteka nagendaga Demerewe n'ibyaha Nihagiri kibasha Kumara umubabaro Dashimu musaraba Dashima byari byarabaye inzitizi ikomeye cyane kuri uyu muryango kubera ko mama Regisi yari amaze kinini cyane atagera kwa muganga aho Regisi ubwo twaganiraga yari yatubwiye ko babuze n'ibiciri 200 byo kugira ngo bazabashe gushyira kuri mituwele dore ko ubusanzwe leta isanzwe iha ingobo ku uyu muryango ndetse ikawutangira na mituweli ariko bari barabuze ibiciri 200 byo kugira ngo bishyire kwa muganga kugira ngo mama abashe gusubira kwa muganga tukihava abantu batandukanye bose bashatse gukorera umugisha wo kugira ngo mujyane kwa muganga biza no gukunda mama Regisi agera kwa muganga mu buryo bwari bwiza cyane gusa Regisi uwo munsi nibwo ku ruhande rwe
yatangiye kubona impinduka ku bugingo bwe, maze abantu batandukanye batangira kumusura baramuhumuriza, ndetse bamwe bagenda banamufasha mu kwishimira isabukuru y'imyaka ye 15 yujuje muri iki gihe. Uyu muhungu Regis ni umwana mutoya, ariko imitekerereze ye kenshi cyane yo muganira iragutangaza bitewe n'ibitekerezo cyangwa se n'ibisubizo agenda guha, cyane cyane iyo ugenda umubaza cyangwa se muganira mu bihe bigiye bitandukanye. Iki gihe mu buryo twageraga tuganira nawe wumvaga ko atangiye kugira icyizere, ndetse ari no kubona imbere hazaza heza, dore ko yaramaze kubona abemera kumubera papa, dore ko ubwo twaganiraga ubushize byagaragara ko papa atanamuzi, atigize namumenya, bikamutera n'agahinda gakomeye cyane. Ayo mara yaje kuyahozwa maze abona abamuhagararira benshi cyane. Ikindi kandi cyongeyeho, yabonye bashiki be batandukanye, abona n'abandi bavandimwe be bamugiye bamuhora hafi mu bitandukanye, ari nabwo urugendo rwabaye nk'aho rukomeye cyane. Maze dutangira urugendo kugira ngo turebe ko hari ibikorwa runaka bishobora kuba byahuzwa biturutse mu bakunzi b'Impanuro TV bagiye bihuza mu buryo butandukanye nk'uko basanzwe banabigenza, maze bakora igikorwa kitagira uko gisa. Kuri iyi nshuro ubwo twafataga runo rugendo ni nyuma ya gatoya yuko abatanze inkunga zabo bari bamaze kugeza kuri $7,622,000 n'amafaranga 728,000 y'u Rwanda. Aya ngaya yose yakusanyijwe kugira ngo habashe gushakwa igisubizo kirambye cy'uyu muryango. Ni inkuru ishimishije ndetse nanejeje cyane kuyumva, aho iyi nkunga yashyikirijwe uyu muryango ku bufatanye n'akarere ka Huye, maze ashyirwa kuri konte y'uyu muryango isanzwe iba muri Sako. Uyu munsi urugendo twafashe abantu batandukanye bari bakumbuye kumva Regis, barakumbuye kureba Regis. Aha ngaha kandi na nyuma yuko mama we yaramaze kugera mu rugo, nyuma yuko igihe kirekire yaramaze arwaye ku bitaro bya Kabutare Karayesi, maze akaza kugaruka mu rugo ariko abanje kunyuzwa mu kigo cy'abihaye Imana gisanzwe cyita ku bababaye ndetse banafite ubundi burwayi bugiye butandukanye, aho cyari kimaze kumufata kinamwitaho, maze biza kuba ngombwa ko mama wa Regis ajya mu rugo. Uyu munsi mama wa Regis ari mu rugo, ni urugendo rwari ruhire ndetse rushimishije, aho twaganagaho batuye mu karere ka Huye mu murenge wa Huye umudugudu wa Kubutare. N'urugendo twafashe maze twiyemeza gusura umuryango kugira ngo mwongere mushire amatsiko ndetse munamenye byinshi cyane. Reka tubabwire ngo byose biraza kugenda neza, ariko by'akarusho n'ukurikira ibigiye kubera muri runo rugo. Twaganiye byinshi cyane na Regis ndetse na mama wa Regis, gusa kuri iyi nshuro muri umunani waje muhagariye, muhawe ikaze mukurikire byose uko byagenze. Surukundo rw'Imana yacu ntawarondora ko rungana, rusumba ukwezi rusumba izuba kandi ikuzimu rugerayo, rwatumye Yesa za misi yacu windushya turu ure na cya kirara cy'inzererezi rwatumye sa rero. Reka mbashimire cyane nanone ngaruke nishimiye kandi nezerewe kubwo umuhate n'urugamba rutoroshye bamwararwanye kugira ngo uyu munsi wa none tube turanga tumeze gutya. Sasa ahantu twicaye ushobora kureba gutya, ushobora kuhita yivuga cyangwa se ngo uhamenye, ariko niho kubera umuhate abantu batandukanye ntabwo twavuga ngo tubarangize. Gusa wowe aho uri uzi ko wagize igikorwa icyo ari cyo cyose ukora kuri uyu muryango, wubahwe kandi uhabwe umugisha n'Imana Data wa twese Rurema ushobora byose. Rwanda rwanjye rero muri kubona Regis, Regis ngire ngo abantu batandukanye muramunzi benshi bari mufite amatsiko, se Regis amakuru ye cyane cyane nk'abantu bakomeje kumukenera hafi, gusa ndabwira ngo amakuru ye uyu munsi ni meza,
na mama araho ntabwo arakira neza ariko ubu nawe biri kugenda biza still haracyarugendo rurerure ariko tuje gukora byinshi cyane bitandukanye ariko kwanza reka tubanze twumve umwuka wa Regis harimo bona bakumbiye kumva ijwi rye cyangwa se nakumbiye bakumbiye kumva uko avuga ushize twakoze ikiganiro twatangiye rirasozarira yende uyu munsi aratangira seka gisoza seka ariko ibiraba byose ni mu rukundo n'ubuntu mwagiriwe n'Imana kugira ngo nawe mutume muje donc mutume uyu munsi nawe abameze gukira Regis meze bitse rero sasa neza neza kumuntu ufite amasoni semwe amasoni naza agayicara neza kwanza abanze meze bitse Regis meze neza neza cyane cyane Ndi kuryumva pe. Eh, bimeze neza cyane. Baza kumbwira izo sona n'uri kuzikura. Eh. Wari Yesu ubungura. Eh, nari. Yemenwa ntabwo yariye. Nari. Eh, wayisuyuze. Ya, ni byiza cyane rero hano turi ni mu rugo kwa Regis. Na mama we. Ndetse na murumuna wa mama wa Regis nawe bamaze igihe kinini babananga kuvugo. Amarisha ajyanwaga kwa muganga. So, Regis rero reka tangire ibwira abantu badukurikiye kugira ngo bumve neza niba ari Regis. Harimo n'abatagwerukaga bakubona akahita bakuyoberwa. Ndabona n'ubwanga bwenda kuza. Bimeze neza cyane. So, bibwire mu buryo bwawe Regis. Murakoze ninjye Regis nyine. Wambere nyine. Wambere nkuri nkuru natangiye ndira. Nyine kubera nyine akababaro nari ifite nyine yego ku mubyeyi wanjye nyine arumeze nabi ariko ubu yarorohewe nta kibazo afite nyine ubwo atarakira neza ariko nyine n'ibindi biri mu nzira yego Regis irakoze Regis yego harya 10 ninga aho ngo uyujuje 15 15 iruzi yes 15 atizuzura ryari mu kwa kane umwaka utaha mu kwa kane umwaka utaha ni kera twizere ko ababishoboye n'abakomeza kuba bazirikana iby'amatariki itariki n'izinge bazakufashe kugubwira isabukuru nziza kuri 24 z'ukwa kane 24 z'ukwa kane yego ni byiza cyane rero uyu munsi ngira ngo nkuko vuba tubushize natangiye mvuga j'amakuru yanjye ndira bisoza ndira ni nabyo kuko niko byagenze That's it. Kandi byaguteraga kurira byari bihari kandi byaranumvikanaga kuko uhereye ku buzima bwari buhari no ku mibereho yari hari ingenero muri rusange byari biguye cyane. Ubundi uyu munsi byaguteraga kurira byavuyeho koko cyangwa uyu munsi hari impamvu zituma uvuga useka. Ngira ngo dusobanurire aho ngaho impamvu zaguteraga kurira ubundi zo twarazumvisha icyo gihe ubu zararangiye bimeze bite. Impamvu zaneraga kurira zararangiye ubu nta kibazo nyine ni byinshi byahindutse mbega mu buzima bwanjye byinshi byahindutse ni ukuri ni ukuri ngira ngo icya mbere cyo ahanini cyifuzo wari watanze ni ukugira ngo mama yitabweho yego ikindi cyo cyari cyo kugira ngo wende ubashe kwiga uzabashe kugira ibyo nawe ufashe umuryango siko byari bimeze reka tugaruke aho ngaho kumusi yenda tukiva hangaha ngire ngo inkuru kimara gutangazwa nibwo wagiye ubona ibimenyetso bitandukanye byerekana ko yenda abantu batandukanye batangiye kwita ku bibazo byawe mama agiye kwa muganga icyo cyo genda tuvuga cyarakemutse ubundi kwanza tunagaruka hangaha mbere ko tuzakwinjira mu bindi mama ameze ate amakuru ye bihagaze gute uyu munsi ese yo muganira uvuze ko yorohewe ariko bivuze ko atarakira neza ariko yarorohewe yenda bari muri kondisiyo nziza z'ubuzima ubwo yenda n'abaganga bemeye ko abari hano mu rugo nuko abona ko ari ibintu kazaje amakuru yaba mu bundi n'ayahe uduhishusho nyirizina y'amakuru n'abantu batayerukana nabo bagende bumvira aho byose ko bimeze amakuru ya mama ni meza yagiye kwa muganga agiyeyo nyine abayo baramuvura nubwo nyine atakize aza baza kumwimura ajya mu kigo cy'abamasera naho bivaho aza mu rugo ubu ngubu turi kumwe mu rugo nubwo nyine atakize neza yorohewe ariko nyine kubera ukwizera umuntu aba afite azakira
azakira mu buntu bw'Imana. Yego. Je na ukurikije uko yagiye ameze urumva byishyira byahindutse. Iyo yenda muganiriye abakubwira se yenda ko ngubu bimeze bite ese uko agenda uko ajya kwa muganga avuga ati ariko nagenda batinda babara yenda ndababura umutwe ndumva mu bihari ibintu bigendamo ndumva hari ibintu biza gutya ubu ngubu byo byarakize acyarwaye ariko babara gutu bundi nyenyereza ntabwo tuguri ko bimeze ubu ngubu ibintu nyine byamuryaga mu mutwe byo biratya yeno mu mubiri ariko nyine Je ne sais pas si tu as un problème. Tu as un problème. Ok. Alors, tu as un problème. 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 Bari nabyo nyine bidufasha mu kwishima mu muryango tukagarana amahoro nyine byose bikagenda neza okay cyo kirahari nyine nabyo bizajya bigenda bikemuka wongeye kumubona byakiriye gute muri wongere ngo karakanya kanini harajya guca amezi atatu utamubona hambira ndashaka gusura mama ndashaka kumubona ukongera kumubona kuri wowe byaguhinduye iki cyangwa se byakongereye iki ku buzima rusanzwe ufite muri rusange cyangwa se ku kumibere wari ufite cyangwa we muri rusange ubona byagiriye gute nyuma cy'igihe kinini mwari ushize mutabonana byagenze gute rejeje muri icyo gihe cyari kimaze namubona naramubonye ndishima nk'uko undi mwana abona mama akishima ataramuherutse yego mbese muri make niki kintu yenda kakanya ku mutima wawe gihari nyuma yenda tujye turi kuvuga kuri iyo pati ya mama Mama nyuma yuko nyine ngiye kugaruka ukabona byibuze arasha kuganira ukabona aragenda arabashe kwibuka bimwe ukabona nyine ngiye gusekera Regisi muhungu wanjye ndetse nakagaruka hari byinshi byakemutse kuko ndatekereza cyagihe usibye nyine no ko mutari mufite amacana n'imibereho nyine stil mu nzu ishusho yari hari icyo gihe nta kintu watubwira kurara ku mufuka ariko byibuze uyu munsi urabona isabune ugakaraba karyama kuri materukise gurukamera neza Je vais te dire que tu es là. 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 Yari kwibaza byinshi ukatekereza cyane ugasanga birongeye birabaye nyine byo mu mutwe akunyagafatwa okay yaraje avuga ati se aha ni wanjye ntibyabashije kumugora kugira ngo abashe kubyibuka cyangwa zo kubyakira nta na kimwe cyamugoye ariko nyine cyamugoye yaje asanga nyine nzi meze neza hari nibyo kurya amaho na mbega nta kibazo n'imyambaro ihari okay iki ni ikintu gihari kandi na byiza cyane iki kintu nabwira ku bantu bose bagize uruhare muri rusange yenda uhereye ku bafatanyabikorwa bagiye baboneka binyuze muri kino kiganiro twaganiriye binagaruka cyane nanone ku bandi bagiye baza mu bitandukanye gutya emwe n'ubuyobozi kuva ku rwego rw'igihugu kuza ku rwego rw'akarere ndetse n'umurenge kugera muri mwisibo bose bagize uruhare nyine muri bintu bihe bitandukanye kugira ngo we na mama yitabweho muri ni iki kintu wababwira ubu ngubu ndashimye icya mbere nababwira nyine ndabashimira abambaye hafi nabafashije muri byose nabo bakifasha abanyeretse ko nyine mfite agaciro kandi ngafite n'abandi nyine ko nanjye ntakura mwiga nkagiraho nigeza iki ni ikintu gihari kandi gikomeye cyane rero tureka tuganire gutya rero sasa muri iyi minsi ishize wagiye ubona inshuti zitandukanye wagiye ubona abantu bakubera ababyeyi bumvaga bashaka no kukujyana yimwe na benshi bavuga ati reka tukujyane tumujyane hanze y'igihugu nawe tumujyane gutyo abantu nk'abo ngabo benshi bagiye baboneka
bire bino byakwerekaga iki byakwerekaga byagushushaga iki kugaciro wari ufite imbere yuko yenda biriya bibaharo kunumvaga wihebye wabona abandi bana bafite ba mama yenda bari kumwe cyangwa se kumwe n'ababyeyi babo wabona n'iki byahurana nayo mateka yose yagiye za ya mbere yuko yenda mama arwara n'igihe cyose mumaranye byose bigutera gukomereka ukumva kwena nta muntu kwitaye ukumva ko nta muntu ugukunda ariko mukanyaga tukaza kubona na ukuri kurukundo mu ngeri zitandukanye so byo byagusigiye iki byakoreza iki mu buryo bwawe ku buryo umunsi uvuga ati hari ahantu natangariye imana cyane bitewe n'ibyano byagiye bimbaho muri ibyo bihe bitandukanye cyambere kinyine cyanungwe sinari nzi ko ari umuntu nyine wanyereka ineza reka da ine cya kabiri namenye ko nyine abantu atari kimwe ubundi njye nyine nafataga abantu nk'ari kimwe ariko nyine abantu si kimwe hari abeza hari nabo bihari abagira urukundo n'abatarugira yego ariko rero habaho ibintu byiza byo iki kintu wenda cyabaye muri bino bihe kikakubabaza cyane muri bino bihe byose bishize tuvuye nga tumaze gukora inkuru ukuntu haba ikintu kumva kirakubabaje bitewe n'uburyo kikibayemo ya cyakubaye kikakubabaza bitewe yenda n'impamvu runaka cyangwa se n'ibintu byabaye ntubisobanukirwe neza bigagutera kubabara kuko natekereza ko aya n'amezi utazibagirwa mu buzima bwawe kuko n'amezi wabonyemo ibintu byinshi cyane mu buzima bwawe ngire ngo uzanarinda unasaza ngire za 90 n'amajana gutyo ukibyibuka bitewe nuko ni nk'aho ariyo source yahinduye ubuzima bwawe ku ruhande rwawe nibi ibintu byakubaye muri ibi bikakubabaza reje ku buryo gifata ikintu cyarambabaje kweri nyine ikintu cyababaje icyo nabonye icyo nanjye cyanangaje nyine kikanambabaza ni ukubona umuntu nyine ariko nabivuga nyine mu mugani nyine kuba umuntu utaramubonye ko ku nka yawe yapfuye ngo noneho ngo uzamubone nyine ku kindi nyine navuga ko nyine umuntu utabonye mu bibazo nyine akaza nyine yihutira mu bintu atazi uko byagenze kandi mu bibazo nacyo nta kintu cyihuze cyangwa ubufasha bwiwe cyane kuvuga iki ni ukuvuga ngo hari abantu wabonye baje ibisubizo bibonetse bataraje mu bibazo kandi bari bahari ni bo bakubabaje ariko ntukabababarire byose bizarangira ni ibintu byiza cyane batereka bivuge mu migani kuki se bivuze mu migani oya nyine umugani ugana kariho nanjye naje nkusangaho nyine Regisi n'uri seka yenda nkwibariza ikintu hari ibintu byinshi wajya tuganira wajyaga unifuza ukavuga ati byibuze atari bashiki banjye twabanaga ariko papa wabo yarabajyanye hari agakuru kabo uheruka bimeze bite kuva 2017 babajyana ntabwo ndongera kumva inkuru yabo inkuru nabwo nyiheruka kuyumva ari mama nawe wagiyeyo nyine nabwo akaza tubwira uko bameze ariko nyine kuva ubwo nta kintu yindi nkuru yabo nta kituzi nyine kuri bo muri bino nabo ntabwo bigize amenya ngo bigira ikintu babwira ahantu bari n'umuntu yenda ubazi babwira ati rwose Regisi arabasuhuza muzamusure kuko ndatekereza ni ikintu kivuga ati nanjye cyakongera kunshimisha nongera kubona abashiki banjye nk'uko ubivuze bagarutse mu muryango mu rugo muri yo kongera ukuzura byaba ari byiza kandi na mama byamunezeza bikamufasha nyine mu koroherwa kuko nibimutera byinshi nyine kurwara ni ukuba atabona bashiki banjye nyine nabyo bikamutera guhangayika muri we yego ariko nyine baje bakadusura ntacyo byabitwaye byaba ari n'ibyishimo cyane kuri wowe mbese rero tuvuge wenda turicaye ahangaha tunashimira abantu yenda bagiye bagira uruhare kandi tunababwira ati biracyakomeza still nk'uko twababwiraga haracyari ibikorwa byinshi cyane biri ahangaha bigitegerejwe gukora kandi tunashimira n'ubuyobozi bw'akarere ka Huye bukomeje kutuba hafi mu bikorwa byose biri kugenda bijya imbere ahangaha meme na NCC komisiyo y'igihugu ishinzwe abana byabaye ikomeje kuba hafi Regisi na Compassion International Rwanda nayo ikomeje kugenda ikora byinshi cyane muhabwe umugisha mwese
Eje sasa rero reka tugira hangara. Kwiga rero sasa. Hmm? Waratsinze kigihembwe waratsinze cyangwa kubera bibyazaga bihindagurika bindagurika byajya bituma yenda mu ishuri bitagenda neza. Kubera nyine nubwo nyine ikigembwe nyine sinavuga ngo nyine ngo naratsinze ariko nyine ngo natsinze neza ariko nyine sinabaye uwanyuma na nubwo nakurikiye uwanyuma cyangwa na namubanziriza. Oya baje ko muri bangahe ba mbere. Haje mu icumi ba mbere ariko nyine. Akira. Yego se urumva washimye afata kuba arabaye wabagwa. Oya basi kuba warageze naho ngaho ni byiza mbabarira. Naho ngaho nashimye ririmo. Nashimwe ririmo. Urumva nashimye kimwe. Naryo. Okay. Kubera cyumva nashimye kimwe kandi wagumba kandi urumva waragerageje kubona amanota hejuru. Oya nanjye ndiyega ya kuko. Fata kuba arabaga wa gatatu ukaza mu bacu muri cumi ba mbere urumva nabyo nyine biteye agahinda. Biteye agahinda. Kagomba gushira ribo. Ubuse urakora iki umwaka wararangiye warimutse se wabonye wabaye promoted ugiye muri mu wa gatandatu. Mu gatandatu ugiye kuwinjiramo. Ujyanyemo izihe ngamba rero kugira ngo ibintu byose bigiye kuba bibe ariko hari intego z'ibyo byose nko kubiteganya una planning uvuga ati byanga byemera ngomba kubigeza gutya nkuko ubushize tuganira wumvaga ati ngiye ndashaka kwiga kugira ngo nzabibe uyu nguyu nzaba uyu nguyu kugira ngo byose bigende neza. So still uyu munsi biteye gute rero ku ruhande rwawe? Nyine kwiga umwaka gatatu ni umwaka ugoye kanyine usaba imbaraga nyine ntabwo wajya mu wa gatandatu nyine uri aho ngaho nta kintu ufite mu mutwe na gitoya ubwo nyine nize nabi ariko nyine ntabwo nabura na duke n'abafite mu mutwe. Byanga byemera ko warabaye promoted ni ikimenyetso gikomeye cyane. Isomo se riri gutsinda cyane ni irihe muri iyi minsi ya none? Isomo riri gutsinda muri iyi minsi ni irihe? Isomo ritsinda kenshi ni imibare. Imibare. Imibare ni isomo rikomeye abanyabwenge. Iyo ndirimbo urayizi. Ni isomo rikomeye kugomba kuritsinda by the way. Ubwo ntugomba gushyira imbaraga nyinshi cyane. Yenda se ubona kuba yenda mu ishuri kuryiga bihagije cyangwa se ubu ukeneye izindi mbaraga tuvuge nka nyuma y'ishuri se donc nyuma y'uko class irangiye nyuma yenda y'uko ubunyeshuri batakije ufata umwanya ugasubiramo ese hari abantu bagufasha mu gusubira mu masomo yawe kugira ngo wenda bigende neza bimeze bite? Iyo uvuye ku ishuri niba bigeze gute? Uva ku ishuri ugatuzana mu rugo ukavuga ati reka nkarabe yenda se nshakishe ukuntu nkora isuku mfashe se mu gikoni ndebe ko bimeze gute nteke cyangwa se ngire n'ibindi bintu ntunganya bimeze gute ubundi iyo usoje amashuri iyo class irangiye bigenda gute? Nyine gusoza amashuri si ukuvuga ngo uraje ngo uhise wicara ngo ugiye nyine muri biba byo kwirwa ubundi imidugudu ukayimara aya nyine uba ugomba gufata mu mwanya ukareba nyine nko mu ikayi niba ari nk'iyo mibare numva ukagerageza nyine kuyifatamo nawe ngo uyumve. Ariko pana kwirwa nyine ugenda imidugudu ukayimara. Ukayimaza amaguru. Icyo ni ikintu cyiza cyane gihari. None se Reje ku ruhande rwawe kugira ngo wumve ugere ku nzozi zawe wumva byagenda gute haba mu myigire yawe no mu mibereho muri rusange ukurikije ibintu bihagaze uyu munsi mbere y'uko hari byinshi cyane byitegura gukorwa bitararangira kuko urabona ko imirimo igikomeje ahangaha still turacyakomeje ariko ku ruhande rwawe ni iki kintu wumva ukeneye kuvuga ati byibuze ibi ngibi nibiramuka bikunze Regis ngiye guhinduka undi mushyashya ejo nzaba niga ngeze kuri revo iri hejuru ubundi nyine ubundi ni ukwiga kwiga ubundi nicyo cya mbere kuko ku isi ntabwo wakwiga utarize nako ntabwo wabaho utarize kuko ni abahira bakeya bihira bake ko utarize nyine urumva ntabwo wajya hariya nyine ngo niba warabonye umwe wakize nyine atarize ngo nawe ujye hariya wavuga ati nanjye nzakira narize. Gukira no gushaka ubundi bushobozi nyine ni ikintu gyaranirwa. Wakwicara ngo ujye mu ishuri nyine niba harimo abaderanjeri ngo nawe uderanje. Abo ngabo bima amatwi ahubwo ugakurikira.
gukurikira ibyo mwarimu uvuga kuko iyo ugiye mu ishuri ufite intego bigufasha gukurikira mwarimu kandi iyo nta ntego ufite nyine ubwo nayo nyine mu ishuri n'ubundi uba wagireyo ubusa iyi minsi hari ikintu ikwigishije yendamo ni cyo kintu wigiye muri buno buzima yenda ushobora gusangiza nk'abandi bana bari mu kigero cyawe cyangwa se n'abandi bantu bakuru dukurikiye meme cyangwa se n'abandi bana ubuta muri iki gihe cy'amezi atatu ashize ririya somo wigiye muri uru rugendo rw'ubuzima bwawe ku giti cyawe na mama wawe by'umwihariko wavuga ati ntibonye muri bino bihe kandi kiramfashije cyane karejize ikintu cya mbere nkuyemo hano mw'ubu buzima kuko ikintu kiba kugira ngo kikwigishe ikindi kintu nabonyemo ni umuntu ntazigere nyine yiheba kuko nubwo amara imyaka ingahe 12, 20, 30 nta bufasha urabona ariko nyine ikigeragezo gihana imbibi n'igisubizo ntabwo hajya hariya nyine ngo wihebe kuko imana ifasha uwifashije nawe imana iragufasha kuko ntabwo yagutererana nawe wifashije icyambere ni ukudacika intege kayo guhorana umurava muri wowe ikibazo gihana imbibi n'igisubizo gusa ngo uri muri kibazo ariko uko wegera imbere urwara ni kugera ku bisubizo ijambo ry'ubwenge cyane ni byiza rero ubu se tugiye kugaruka ku kintu gikomeye rero ndashaka kugaruka ku bantu ahanini cyane muri bino bihe bitandukanye tumazemo iminsi ushimira ashobora kuba ari abantu ku giti cyabo se ashobora kuba ari imiryango runaka cyangwa se ari ubundi buryo mu bantu nyine bakubaye hafi by'umwihariko ku buryo kugezana n'uyu munsi uvuga ati aba bantu babaye ingirakamaro kuri njyewe mu rwego rw'ubuzima bwanjye kugira ngo nabugeze aha ngaha yenda no kugira ngo yenda babwire n'ibindi bisigaye babwire ati mumbe hafi muri rusange kugira ngo bigende neza gahunda zigende zicamo n'ibindi byose mbere na mbere ndashimira Impanuro TV yaje noneho urugamba aho rwari rukomeye cyane nubwo rutari rukomeye cyane ikaza ikanabara ikanguha inkuru ikashyira ku rubuga nkoranyambaga ikamenyekana nkatangira kubona ubufasha bumwe na bumwe mama wanjye akabona ubufasha bumujyana kwa muganga ariko nanone nkongera ngashimira ubuyobozi bw'akarere ka Huye akarere ka Huye kakaza ariko nyine kabonye iyo nkuru kagatabarira hafi bitarakomera cyane ariko ibibazo byari bikemutse mama wanjye agiye kwa muganga nanone ngashimira abantu bambaye hafi abo mu mahanga abo mu gihugu abo hirya no hino bagiye batandukanye ndabashimira cyane kuko nimwe babyeyi ifite nimwe bakuru banjye nimwe abapapa nimwe basaza banjye ifite rwose ndabashimira cyane ko na compassion nayo ndayishimira cyane nayo ndayishimira cyane nayo yaramfashije ndumva ari abushimira ariko nanone ngashimira cyane Impanuro TV yamfashije ntabwo ari twebwe ni aba bantu bari kukureba nibo bagize uruhare nanjye nibo nanine cyane nabona utuntu nabashimire cyane emwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Huye bwahise butabara n'ingoga kuko duheruka ngatubwiraga ko abayobozi hano babize ariko banze kugira icyo babikoraho ariko hejuru ubuyobozi bw'akarere bwahise buza buratunganya ibintu byose nyine ngo n'uyu munsi bashimire cyane bari kutuba hafi ariko nyine nibagiyewe nongera ngashimira umuntu abantu abayobozi bo mu murenge nyine nubwo nyine ndabashimira ni Huye abo mu murenge wa Huye ndabashimira cyane nabo bizagenda bihinduka neza cyane yenda hari uburyo runaka reje yenda uyu munsi uri kwiyumva iyi nkunga yakusanijwe y'amafaranga 7 million zirenga zakusanijwe zaje yenda hari abantu benshi bagiye bakora hirya no hino mu mpande zose zitandukanye natekereza nta mugabane
utarahagarariwe ho utari w'abanyarwanda bagiye babona inkuru be bakavuga ati reka tubigenze gutyo abantu bo bitanze uyu munsi wa none urababwira ikintu y'ikintu wababwira muri rusange meme nabagiye badusangiza ibitekerezo turabashime cyane uburyo runaka mu magroupe tugenda duhurira amatandukanye hari uburyo runaka abantu bagiye bakora ibishoboka byose kugira ngo bintu byose bigende neza so tubwire rero wa mfura we aho urababwira iki eh nawo ndumvanye nakindi nakenze nababwira ko nyine barakoze nyine baramfashe nyine nubwo ari ababisha batababishaka nyine batabumva nyine kano ari uwatera imbere ariko nyine nabo babimenye ko umubisha wese wifuzaga nyine ko ntacyo umuryango wacu wageraho ariko nyine nabo bagiye bamenye ko hejuru y'umuntu hari Imana kandi hejuru y'umuyobozi hari undi umurenzi niko nabivugamo cyangire ngo ijambo rikomeye ariko nshyize ikinyarwanda turi kuganiramo cyanyobeye ababyeyi numva bitari ko nabishyikira gusa ni ibintu byiza reka dushimire Imana n'abantu bayo n'ukuri bakomeje kwitanga cyane hano mu gihe gitandukanye abantu benshi cyane bakomeza genda kugenda batubaza amakuru regisi bimeze bite regisi imeze gute gusa nshimire byimazeyo ubuyobozi bw'akarere ka Huye cyane cyane vice meya twakomeje kubana mu bikorwa bitandukanye ngire ngo yakomeje kugenda twungura inama ibitekerezo n'ibindi bitandukanye byo kwenda bigenda shimire n'abakozi ba NCC mu karere ka Huye shimire n'abantu ba Compassion International danone bashimire cyane bagiye bagira uruhare runini cyane kugira ngo rigise bimeze neza so je vous sais tu urabasezeraho gutabantura ndashaka ko se Diane ari he ari monde kira Diane Diane ni muri umuna wa mama tante sima magara gute tante amugira amagara mama yeme mama yeme muhamagare aze hano tuganire kwanza na tubari mu nzira ko ari igihe abaciye ruguru yagiye ok ntacyo reka twiganirire mama araryamye ariko ok ese yenda muri iyi minsi nibiki ariko hari ukuntu yenda umubyeyi akuriya niba aramaze iminsi arwaye aza hano mu rugo hari ukuntu nyine ajya kubaza nk'ibintu ukabura nk'ibisubizo nibiki ajya kubaza ukabura ikintu umusubiza kuko mva nta bisubizo ufite nyine ajya mbaza ibyerekeranye kuri ibi bintu nyine kuko akigera hano abantu benshi baramubwiye ngo twarakize ibiti ngo dufite amafaranga ariko nyine ndamubwira ati ayawe kumva amagambo y'abantu ayo mafaranga bavuga azaza nyine umuntu arijye ubwira umuntu ikintu nyine akumva nacyumva nyine akajya kujya uwo mwanya wo kugitekerezaho kandi mama nyine ifite mu mutwe wacyo urumva agiye kugitekerezaho yakubyara abantu baramubwira ati eh mwarakize yego ariko nyine yarabyumvishe nyine ababishyize ku ruhande ntimwakize ntimuriho kuburiho rega nibwo niwo mukiro wa mbere kuba umuntu ariho niko gukira kwa mbere ubundi uryamye ukaramuka niho ngaho uba wakize kurusha nyine uwo ngo ufite amamiliyari n'andi ni byiza cyane bije gusa ntaje amatukuniganyira ubundi undi muntu ni wagiye gushimira ndashimira visite meya w'akarere ka Huye ndashimira ubuyobozi bwose bw'akarere we ntiyiyumvamo by'umwihariko by'umwihariko nyine ku ruhande rwanjye rwiwe ndamushimiye visite meya ubahwa kutambwira se ngo yubahwe ntiyubahwa wicaye nawe bakorana bose kandi byose bigende neza cyane ngire ngo ni umwe mu bantu bahise bafata iya mbere kugira ngo byose bino bigende neza nanone shimira abantu twabanye bakomeza kwihangana mu gihe twagitegereje bino bisubizo byose ariko byakunze mukorwa mu kindi cyo ngiye kubisabira abantu basenga cyane n'ukuri basengere mama Regisi kuko ahanini uko ameze uyu munsi imbaraga z'amasengesho zirakenewe cyane abishoboye aho muri ndetse banabishoboye uko byagenda kose basengere mama Regisi mukashema umusengere niyo mazina ye mukashema harya Claudine mukashema Claudine mu masengesho yanyu musenga buri munsi mushyire mu biganza byanyu kuko uburwayi bwe still abaganga bari kumeza gukora ibishoboka byose ariko mukomeze kumuba hafi umusengere Regisi n'uyu mwana n'umwana mutoya still
aracyakeneye ibitekerezo, aracyakira imbaraga zanyu, mukomeze kuba hafi kugira ngo byose bikomeze kugenda neza nkuko mwabikoze na mbere. Ntibirangirira aha ngaha, n'ubundi dukomeza twubaka umuryango ukomeye ukomeye uhuriye ku kintu gikomeye cyane nanone cy'ubufatanye, ubumwe ndetse n'ubufatanye muri byose. Ni ibintu byiza cyane, twavuga byinshi, amagambo yaravuzwe, ibyo byose byaravuzwe, ariko finali Imana ihawe icyubahiro. Regisi ubu ngubu nawe abaye umuntu w'umugabo, kandi byose bigiye kugenda neza. Regisi rero wumve ko byose bimeze neza, kandi aho uri hose ufite ababyeyi, ufite abayobozi, ufite inshuti, abantu bagukunda cyane, mbere ya byose ujye ubiyegereza kandi wibuke kwiragiza Imana. Ngiye kugusenga kandi usengere mama. Isengesho ryawe rero niryo rifite umumaro ukomeye cyane. Umwaturiro wo gukira zakira mu izina rya Yesu, kandi zirakora senga nawe. Eje saba rero rero baboreka kose. Yego rero mbere y'uko tugera ku musozo wa kino kiganiro cyari cyiza cyane, ariko kinashimishije ku bantu bongeye kumva amakuru y'umuryango. Se hano rero muri kubona uyu muntu ni murumuna wa mama wa Regis, yitwa Diane. Mama Yeme mama Yeme y'amakuru urakomeye. Si mwese ko mufite amasoni na Regis nana wanaye. Amasoni dufite. Ya. Rero ubushize nzi ariko harya ntabwo wabaga hano. Wahaje. Wahaje kuyugira ngo usigirane Regis. Ni ibintu byiza cyane. Ngiye ngo tunamushimire. Uyu munsi wa none rero abantu batandukanye nifuje kuganira nawe gatoya, kugira ngo wenda hari byinshi cyane byagiye bitambuka. Undi by'umwihariko mama Regis yagarutse mu rugo. Se ku ruhande rwawe wabonye ameza ate? Se niki kintu mwaganiriye? Muri make wamubonye gute? Byanatuma yenda tuvuga ati reka dusangize n'abandi bantu amakuru y'uko ibintu bimeze uyu munsi wa none. Mama Regis aza mu rugo, twarishimye cyane kuko twongeye kumubona. Kandi tuzi ko tutazongera kumubona vuba. Twaraganiriye rero, twicara turaganira, ndamukandiriza. Umva nyine, umva byararwa, numva hashize nk'iminsi birongera birahaguruka mu mutwe, akajya avuga ngo arumva ibintu birikurubana mu mutwe bimushinguzamo amaso. Nyine turasaba yuko mwajya mudusengera cyane kugira ngo ishobore kugenda neza. Yaruvuga ngo uko yagiye ataka n'undi birongera bikagaruka, niko agiye ataka. Wigize mumaze se byagenda gute? Byakemuka gute kugira ngo wenda kiba ari ikintu wenda buri wese yakumva aka kanya abashe kukibonera igisubizo? Bimeze bite? Wigize mumaze amakuru se uburwayi bwe kurumva wenda yamaze igihe kinini cyane karayesi bagiye no kumujyana mu bindi bwo kugira ngo mufashe kumutegura neza mu mutwe, ariko n'ubundi ahagarukiye mu rugo urumva ko biri kugenda bisa nk'aho bigorana? Bimeze bite? Kugenda bigorana cyane nyine. Twebwe nk'abantu tekereza turasaba yuko badushakira abanyamasengesho bakajya bamusengera cyane, tukareba ko yakira. Azakira nimuhumure. Yakoze biriya naho yagiye n'ubundi zongera ibikore. Ibi byo yenda byo kumva kwenda uyu muryango hari ukuntu abantu babaye hafi, byivuze ko babonye ahantu ho kuba hameze neza, nubwo bigikomeza ibikorwa bindi yenda akaba bagiye kubaho muri iyi minsi. Wumva utumva ngo mukuru wawe cyangwa se n'uyu mwana wawe Regis ni nk'umwana wawe n'ubundi Steve, nta ibibazo by'imibereho yabo ntabwo byongeye kuzamo ibibazo, wabyakiriye gute? Ku ruhande rwawe wabivugaho iki? Se n'iki kintu wabwira abantu babigizemo uruhare cyangwa se n'izindi nzego muri rusange zose zagisoje kugira ngo bigende neza? Abantu badufashije turabashimira cyane, tubifuriza amahoro. Turabashimira cyane, tubifuriza amahoro. Bazajye bakomereza amaboko, bazajye bakomeza batube hafi, bakomeze batwegere. Ni byiza cyane rero, reka mbashimire abantu bose, mwese aho muri mukomeze guhabwa umugisha. Nshimishijwe n'uyu munsi wa none kuba nicaye aha ngaha, nanjye mvuga nti hari ibyakozwe kandi binameze neza, kandi namwe kandi munabibona. Tukavuga byinshi ariko tubashimire cyane ku bufatanyabikorwa mwagiye mugirana natwe kugira ngo uyu muryango wongere kuba ubayeho neza. Yitwa Regis ngo afite inzozi zo kuba minisitiri, mufashe kugira ngo azazahure nawe indi miryango
ifite ibibazo bitandukanye nizere ko uzajya ubikora neza nta bintu byo kuvangavanga nzabikora njye se ko atari nk'abandi bayobozi njya nibonera okay wowe uzabe itara rya rubanda so mukomeze kugubwa neza rero muhora Imana akomeze kubana namwe kandi muhabwe umugisha cyane aho uri waragize uruhare mu kino gikorwa waramusengeye waramwifurije byiza byose waratanze inkunga yawe wicare ufate agafanta winywere ushimire Imana ati Imana wagize neza kuba ibyo nagize murare cyangwa se narifuje hari ukuntu bigenze neza cyane so rero aho muri hose mwibuke ko uyu muryango stil uracyabakeneye musengere mama Regis iska mukashema Claudine ayo mazina muyashyira imbere y'Imana irakoze Regis nawe hejuru nyuma yo musengere ndetse munifurize umugisha Diane kuko yagize uruhare runini cyane kugira ngo wenda byibuze uyu munsi Regis aba atarasigaye wenyine kuko hibazwa ukuntu biri bugende mu gihe hari ibisubizo byari byabuze by'ahantu ugomba kujya bigende gutyo rero mukomeze kugubwa neza turabakunda cyane ndi yare pasifi kwizera mwari muri kumwe kiro kiganiro tunashimire cyane mwese mwakomeje kubana natwe turabakunda cyane amahoro y'Imana nabane namwe salam shalom Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.